Tavugira shemo nas ninshaka mbivuge gutya twese twinenge nk'abanyarwanda nubwo dufite 64 mu nteko ishinga amategeko mumenye ko abagore turi ingorwa abagore bo hasi tujye twicara tunabyemeranyweho bagore muri mu nteko bagore muri mu nzego zitandukanye mumenye ko mwatuririye mu nzu umugabo akajya kankamira umugore n'imbere ya gitifu umugore wo hasi arasuzuguritse mu byumba ibintu byo His Excellence ndakwisabiye rwose niwe watubwiye uti mugore munyarwandakazi don't touch ariko abantu bawe ntabwo barimo kutubanira ntabwo barimo gukemura ibibazo by'abadamu nk'uko bikwiriye ntabwo barimo gukemura ibibazo by'abana ubusura uruhongore ruzavamo inyana zimeze gute kwira ishyo rijya gucika rihera mu ruhongore akabanza akarebareza apparence iyo apparence azivuye ndavuga amasura iyo avuye ku masura ahita agera ku butunzi n'umuntu ngaho noneho uri nyiranjatira uraje ngo abyaranye n'umugabo aragenda arareshya hariya hejuru nawe uri hariya hasi hanyuma azanye n'imbunda kwita ko we wakongera se kuvuga iki hanyuma arangiza ukambwira uti warangiza ukavuga uti uriya mugore ahubwo abagore bose mufite abagabo umugabo najya gukora ubukwe yaba hajyaga haza nk'abagore nka batatu uriya mukobwa wuriraga urupangu yavuze ko uriya mugabo wari washyingiwe ataye abandi bagore batatu ubonye bagiye bazira rimwe wari warashyingiranwe n'umugore bikaba ngombwa ko badashobokanye umushahara ujya ukurwaho akantu kagomba kujya kubanza gufasha bariya bana nurangiza uze uri umunyamategeko uhita uvuga uti baba bagiye kubangamira ituze ry'abageni ubugeni ni ikintu gikomeye hanyuma umwana we ni ikintu cyoroshye ubuze imfurati ibiheko niko mu kinyarwanda bavuga nawe nta mahoro uteze kuzagirira mu rundi rugo utari wikiranura na ziriya ntanga zawe uba ugiye ukajugunya hariya bakavuga bati umwana wawe ni mayibobo muri Nyabugogo ukumva ntacyo bikubwiye. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays. Mwese nizere ko mumeze neza abari mu Rwanda abari muri Afrika yose abari muri Australie, Amerique Latine, US, ubwo abari Burayi abari muri Aziya abari muri bira bihugu bibiri ba mu birwa biba bizengurutswe n'amazi mwese ndabiza abanyarwanda barahantu henshi abari mu bihugu by'abarabu abari mu bihugu byinshi bitandukanye byose nyine byo kwisi tubasuhuza cyane tubifuriza ikaze ku kiganiro cyacu. Nitwa Mugwiza Jerry nkabadi kuri Icon TV ni Ingara Creative Arts Network. Ingara ubwayo ni amababi y'imiyinya ahinduka amahwa kugira ngo arinde igiti kuma mu gihe cy'izuba, nicyo ingara bivuze. Nubwo abandi benshi nanjye ubwanjye numvaga ingara nk'amashami nyine agaba amashami, igiti kigaba amashami abantu bakacyugama munsi, ariko nyine byose ntacyo ni ibisobanuro. Ni izina rero twise umushinga wacu cyangwa se twise ONG yacu, umuryango wacu. Bamwe turi muri groupe imwe bajya bavuga ngo turi ingara, turi ingara, ngo ingara mwese mwaramutse turi ingara. Rero navuga ko atari izina twihaye mu by'ukuri, ni izina buriya twahumekewe cyangwa se twongorewe na marayika yari twongoreye. Igihe nitaga ingara mu myaka 5 ishize ntabwo nari nzi ko ari amababi ahinduka amahwa kugira ngo abashe kurinda igiti. Ni ingara rero, Ingara Creative Arts Network. Nk'uko bisanzwe dutangira dusuhuza abariho tugasuhuza n'abatakiriho, batakiri muri buno buzima bo tutakibona ahangaha ariko bahari mu bundi buzima mwisanzure. Yego, nkuko nababwiye rero nitwa Jerry nkaba ninjye muyobozi nyine wa Icon. Icon ikabikora ibintu byinshi bitandukanye birimo n'ubuvuzi bwa Kinyarwanda, birimo no gushyigikira abahanzi. Mbere yuko ntangira ikiganiro reka mbahe wenda rino tangazo. Turimo hari umwe mu bagize ingara nyine, ingara imwe muri twebwe
yakoze film, yanditse film ivuga kuri aba bana baterwa inda zitateguwe. Filime rero ikaba iri muri, tukaba turimo kugerageza nyine kuyishakira uburyo yajya hanze, kuko deja umwandiko wo rwose ubona ko ari ikintu gikenewe cyane. Twatanze rero itangazo, abo dukunda kuba turi kumwe ku mbuga nkoranyambaga baba barabibonye itangazo tumaze kuritanga. Ikibazo dufite ubu turi kubona n'urubyiruko gusa rwiyandikisha, kandi kiriya kibazo ntabwo ari icy'urubyiruko gusa, dukeneye n'abamama kugeza ku myaka 70 biyandikishe, kuko hari umwana uterwa inda kwa nyirakuru n'urugero, cyangwa se bakamwirukana akajya kuba kwa nyirakuru, akajya kuba ari warushya. Dukeneye abapapa b'imyaka 70 kugeza ku myaka 70. Umwana watanze itangazo yashyizeho 40, ariko buriya film wemerewe kuyikina kuva ukiri mu nda kugeza ujya gushira mu mwuka. Nicyo kiza cya film. Ubwo wenda ibyo twazabigarukaho. Ni film ivuga ku bingi bijyanye nyine n'abana baterwa inda zitateguwe, abangavu baterwa inda bakiri ku ntebe y'ishuri n'iki. Iyo film rero tukaba turimo kuyikorera icyo bita casting. Twatanze casting call, ariko irimo iritabirwa n'urubyiruko, abana b'imyaka 18, abana b'imyaka 20. Umukuru numva nabonyemo n'ufite 24. Kandi dukeneye abamama bafite icyo kibazo bashaka kukigaragaza. Hari n'ahantu usanga mu miryango cyarabaye nk'akarande, umukobwa agatwara inda akabyara umwana nawe akazatwara inda, umwana nawe akazabyara undi wabyaye nawe akazayitwara. Ugasanga nko kuva mu 1900 nta bukwe bujya buba muri uwo muryango. Ibyo ngibyo nabyo buriya bifite icyo bivuze, tuzagaruka mu buryo buri spirituel, ntabwo ari cyo cyanzinduye. Mwigeze kumva ahantu Kicukiro umusaza baramufunze, yateye umukobwa w'inda, umukobwa babyaranyemo, uwo mugore amusiga kwa se nyine, ajya gushaka ahandi. Wa musaza yadukira wa mwuzukuru we yanibyariye. Wumva amahano ari mu Rwanda. Ngo mu Rwanda hari amahano abura n'izina, utabasha kubonera izina. Umusaza ateye umukobwa w'inda, babyaranye umwana w'umukobwa, umukobwa we agiye gushaka ahandi. Wa mwana wavutse kuri nyina amubyaranye na sekuru, umusaza arahindukiye nawe amugiyeho. Kandi ibyo ngibyo muri quartier biba bizwi, birirwa babivuga umwe agacaka bibwira undi agacaka byongorera undi. Ni amahano yakabaye baba banyweshwa amasubyo, bakabaye bakubitwa ibyuhagiro. Barabikubitwa nande? Barabibwirwa nande? Niyabone ko bibabwira se ngo barabyemera. Shwi da mwarangiza mukavuga ngo turavuga ngo kuba tuvuga ngo umva. Reka mbabwire inshuti zanjye rwose, buriya nimushaka munabyibagirwa ibyo kuvuga ngo muzacecekesha abantu ngo ntibakazajya bavuga ibintu nk'ibyo ngibyo. Mwabicecekesha gute se ahubwo? Mwabicecekesha gute? Abantu barimo bapfa bahagaze ngo idini ngo ntukazajya uryataka. None se ntaryataka? Abo ngabo bose barimo gukora ibyo ngibyo ntibafite amazina babatijwe. Ntabwo bafite amazina babatijwe. Ni igitangaza, ni n'akamaramaza umugani w'Abarundi. Ndabashuhuje, ndabakunda. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cyavuzwe, kivugwa cyagera n'indi mu mahugurwa. Sinabasha kukivugaho, birambabaza, ariko nshiriramo. Hanyuma none nagiye kubona mbona link iraje muri groupe. Dere bya bindi ejo nababwiraga. Bya bindi ejo nababwiraga rwose. Sibyo? Kandi mbibereke. Dore ubu ngubu hano dufite 2 eshatu zikurikiranye. 2 eshatu zikurikiranye ku isaha. Iyi ni abanyagatulika bayita indamutso ya marayika, mu gifaransa bayita triple heure triple. Bifite ikintu bivuze gikomeye cyane, ubwo tuzabigarukaho twabifatiye umwanya. Ariko heure triple nizo bita heure miroir, ni cyangwa se no kugera ahantu ugahita uzihabona nubwo ataba ari mu masaha, ukabona ayo masaha agenda aza ari imibare ikurikiranye isa. Haba harimo gushyigikirwa n'imbaraga z'ijuru, gushyigikirwa n'imbaraga
bw'isanzure, imbaraga nziza, ariko ko mu isanzure haba imbaraga nziza n'imbi. Hanyuma harimo guidance nyine, donc hari icyo abamarayika baba bashaka kukubwira cyangwa se no kukwereka ko bagushyigikiye, kukwereka ko bagushyigikiye. Kuki se nyine ugafata telefone gutya ugakanguka nka nijoro, wareba ku isaha ugahita usanga ni saa 8:02:02 gutyo 02:02 cyangwa se 02:22 03:33. Bifite ikintu bivuze tuzagarukaho. Navugaga kabicangirira kubera kuvangavanga ibintu. Sorry. Navugaga kuri ibi bijyanye n'icyo tugiye kuba tuganiraho ubu ngubu. None aha ngaha tugiye kuganira yes, ndabyibutse, ku kintu cy'abadamu bikora bakajya mu rusengero gutambamira ubukwe bw'abagabo babo. Uyu munsi rero byagize gutya, biragaruka, link iragaruka. Harimo hanze ikiganiro gishobora kuba cyarakozwe n'ijwi rya Amerika, harimo amajwi y'umunyamategeko witwa Maurice Munyentwari, ndagushuhuje, avuga ku bijyanye n'ukuntu nyine yumva kiriya kintu kijyanye n'abagore bajya gutambamira ubukwe. Nanditse utuntu duke agiye avuga. Yavuze ko kuri we abifata nko kubangamira ubuyobozi mu kazi kabwo, icyo ni icya mbere. Hanyuma avuga ko kuzana abana n'itangazamakuru ari ugukereya skandale bimeze nk'imyigaragambyo, icyo ni icya kabiri. Arongera aravuga ngo ubukwe ni ikintu gikomeye, ngo kandi ngo kuriya kubabuza umudendezo ngo we abifata nk'urugomo. Utu tuntu tune yavuze reka ntugarukeho. Ubu ni umunyamategeko witabazwa akagaragaza ibitekerezo bye, afite n'uburenganzira kugaragaza ibitekerezo bye kandi akabivuga mu mujyo w'amategeko nyine nk'uko yayize. Sinabashe gukomeza ikiganiro kuko nahise ndakara. Ukuntu ndakara nkahita numva ibintu byose ndabyanze, nkumva nanarira, nkumva agahinda karanyishe, nkumva ntabwo nzi ukuntu nabyifatamo, nkahumeka nkasubiza umwuka mu nda, nkawugarura hanze, nkavuga nti nuko kuko nyine nta kundi. Ariko wenda reka manze nanamushimire kwemera gutanga ibitekerezo bye kuri iriya ngingo. Nanamushimira akazi akora kuko ni akazi keza. Numva afite na YouTube channel ivuga ibintu by'amategeko, kandi numva narigeze kumwandikira ngira ngo tuvuge ku bintu, ngira ngo azavuge ku bintu nk'ibyo ngibyo kuri channel ye. Wenda ubwo ntarangiraho mu bantu benshi bamwandikira. Akunda kuba yivugira ibintu by'ubucuruzi, ibintu amategeko y'ubucuruzi. Ndumva yarigeze kuvuga amategeko y'ubucuruzi, amategeko agenga abakozi n'imishahara, amategeko y'ubutaka, amategeko ni menshi. Wasanga wenda hari ukuntu ariyo domaine azoberamo cyane, cyangwa se ubwari impamvu nyine atagaruka ku muryango cyane kuri channel ye. Ariko namusaba nk'umuntu nyine uzi amategeko agaruke ku muryango cyane. Birabye ubucuruzi se, abacuruzi ko baba bafite amafaranga yabo se n'undi ko bagenda bakagira abakozi nabo ko kenshi na kenshi usanga bafite abazabagira iyo nama, abakozi bafite ingaga z'abakozi. Ariko umugore nta nafite avugira. Shemo nas ninshaka mbivuge gutya, twese twinenge nk'abanyarwanda. Nubwo dufite 64 mu nteko ishinga amategeko, mumenye ko abagore turi ingorwa, abagore bo hasi. Tujye twicara tunabyemeranyweho, bagore muri mu nteko, bagore muri mu nzego zitandukanye, mumenye ko mwatuririye mu nzu nk'ababyeyi bahagarariye abandi babyeyi mu nzego zifata ibyemezo. Mumenye ko mwatuririye mu nzu. Reka mbivuge gutyo. Uyu ni umugabo wavuze gutya, avuga ko ari ukubangamira inzego z'ubuyobozi, kuzana abana n'itangazamakuru ngo ni ikibazo. Abo bana babonye ibyo bintu bimeze gutyo, ubukwe ngo ni ikintu gikomeye, kubabuza umudendezo nabyo ngo ni urugomo kuri we. S'il vous plaît, kubabuza umudendezo ni urugomo. Wowe urimo uraririrwa n'umwana mu nzu wenyine, isa niba ufite n'akazi gakomeye cyangwa se kadakomeye, ariko afite akazi, afite ubushobozi, nta kintu ari kugufasha. Iyo mwashakanye umutungo niwe uba warawusigayemo. Muherutse kubona umugore gutya w'umusirikare urimo kuvuga ukuntu umugabo yasigaye mu mutungo.
byo ngibyo nanjye nibyo byambayeho mara imyaka 7 imyaka 6 nzererana abana please. inzego zikagusuzugura GMO ukajyayo bakakwakira neza cyane bakakwicaza bakagutega amatwi warangiza ugahaguruka ugakunyura ugataha ukajya muri haguruka bakagutega amatwi ariko bandika narageze nsanga ngo barabamazemo imyaka ngo niba ari 10 n'ingahe maramba barakujya mvuga n'amazina yanyu kuko bimaze kuba kurenza karimba hasigaye bimaze kurenza karimba abitwa ngo ni maje ukagenda bakandika bakakwandikira n'umwanzuro w'ikirego ukagenda bakazagukubita n'umwavoka uzikazahembwa se n'ubundi yakora atakora iyo mugeranye kuri rura rukiko rw'Ikibagabaga uzi ko twinjiranye mu rukiko agasohoka atanasepfuye nshuti zanjye niba tuvuga ngo uburenganzira bw'ikiremwamuntu niba tuvuga ngo muri uru Rwanda ngo umugore ngo twamushyize imbere byakagombye kuba ari ibintu biva mu nteko bikagera muri za ministeri bikamanuka mu turere bikagera mu mirenge bikamanuka bikagera no ku muturage wo hasi aha ngaho uyu munyamategeko ibyo yavuze nyine yabivuze nk'umunyamategeko ariko ikihe cya kabiri nyuma yo kuba umunyamategeko ni umugabo yavuga gute se nta kundi yavuga kubangamira ubukwe bwe na sheri we n'umugore yihebeye uwo yumva yakunze yahisemo neza nta marangamutima ya adolescence arimo kumusunika mu gihe uwo yateye inda bagifite imyaka 18 arimo kwahagirana abana wenyine mu gihe uwo yateye inda babyaranye bamaranye imyaka 3 mu nzu bakabyarana abana babiri atari yanagafata atari yabona n'akazi umugore wenda ari nawe umuhahira icyo gihe uwo ngo afite uburenganzira bwo gusezerana n'uwo ashaka ubundi abana nibashaka bajye kwa Marine Nyabugogo ibyo nta muntu bishishikaje ni mwariko mamutubwiye ngo abagore ngo bahabwa iminsi 20 yabiguhishe ukazabimenya ari uko ubwo bukwe bugiye kuba bwabaye padiri kuki yumva ko agomba kujya kunezeza abantu ngo akabasezeranya atakurikiranye icyo kintu kijyanye nuko hari abana bagiye kwandagara kandi ari umuchef spirituel. Ikindi murabona ko dufite mobile money ibintu byose twabigize monetize ibintu byose byagiye muri electric byagiye muri technology sibyo byagizwe digitalize bigoye hehe kuba wa mugabo uhemberwa kuri banki konte ye hategekwa amafaranga akurwaho akajya kubanza kurera umwana yabyaye none se muravuga yuko uriya mugore ajya kubangamira imudendezo w'abagiye gushyingiranwa ntabwo mwumvise uburyo yasiragijwe kugeza ubwo n'ibimenyetso bya DNA byerekana ko umwana ari uwo mugabo babimize bakabirigisa bakageza hari n'uwo ngo bagiye kurigisa ibitabo by'irangamimerere ku murenge afite akantu nta mwana ari guhahira niwe wasigaye mu rugo aho atabikora ni he faranga rirakora ubwo ngubwo nyine tugahita dutangira kuvuga ngo umuvunyi ngo kurwanya ruswa ngo Transparency Rwanda ngo kurwanya ngakarengane bavandi reka mbabwire ikintu kimwe ntabwo mushobora kuza ngo muvuga ngo dufite ngo gender mu Rwanda iyo gender idashobora kurengera umuntu ngo gusa ngo nuko ngo arazira ko yashatse mu buryo butemewe n'amategeko. Ntabwo nshaka kubangamira amategeko kuko n'abayafite barayihakana, ariko umuntu uvuga ngo umwana azabona uburenganzira cyangwa umugore azabona uburenganzira ari uko habayeho amategeko ngo yuko bashyingiranwe, umugabo akaguherera kurwara nk'inda akagucura bufuni na buhoro akuziza yuko gusa avuga ati sinkimushaka, kandi umushahara agakomeza akawuhembwa akaryoherwa n'ubuzima akarara anyongerwa, abana baraye rwa ntambi. Iyi mivumo mukomeza gukura ni ukuvuga ngo ahangaha ntabwo ndi bwirengagiza uruhare rw'abagore batinyuka gukomeza kubyarana n'abagabo bazi neza ko nta sezerano bafitanye, kandi ko iyo nta sezerano mufitanye ebana
akuzunguza, usibye ko hari n'ababazunguza bafitanye n'amasezerano. Mwarabonye ibyo uriya mugore w'umusirikare arakuzunguza pe, kuko hano tubibwizanye ukuri rwose, sinzabica ku ruhande, sinzakubeshya. Mugera imbere y'umucamanza, mugera imbere y'urukiko, mugera imbere se y'iyo nteko y'umudugudu, mugera imbere y'inteko y'umurenge, abunzi bagishyirwamo, akabanza akareba les apparences. Ibyo ashingiraho sindi bibwirirwe mbivuga, hato hatazagira umpamagara mbaza. Akabanza akareba les apparences. Iyo apparence azivuyeho, ndavuga amasura, iyo avuye ku masura ahita agera ku butunzi. Ngaho noneho uri nyiranjatira, uraje ngo wabyaranye n'umugabo, aragenda arareshya hariya hejuru, nawe uri hariya hasi, hanyuma azanye n'imbunda kwita ko we wakongera se kuvuga iki? Noneho hejuru y'imbunda azanye na kashi, azazizanya yagize gutya kashi. Yaragutangatanze hahandi ugera ahantu ugasanga barakwiteguye neza cyane, barakwiteguye, telefone barangije, baricara bakakuganiraho nk'isaha. Uragenda ugatanga ikibazo mu nama cyangwa se muri izo nteko ziba ziteranye, kera zigiterana korona itaraza, inama nyuma y'inama bagateranya indi yawe. Hanyuma warangiza ukambwira uti, warangiza ukavuga uti uriya mugore uza, ahubwo abagore bose mufite abagabo, umugabo najya gukora ubukwe yaba hajyaga haza nk'abagore nka batatu. Uriya mukobwa wuriraga urupangu yavuze ko uriya mugabo wari washingiwe ataye abandi bagore batatu. Ubonye bagiye bazira rimwe, bagaragaza ikibazo. Iki kiganiro nagikoze muri 2019 itangira, ndimo kuvuga nti habura iki ngo leta ifata umuntu wabyaye umwana, ifata umuntu wabyaye abana 3, 4, 5, sibyo? Wari warashyingiranwe n'umugore, bikaba ngombwa ko badashobokanye, umushahara ujya ukurwaho akantu kagomba kujya kubanza gufasha bariya bana. Ese nk'abantu murifuza ko abana b'Abanyarwanda b'amayibobo bibafasha iki, bibungura iki iyo abana b'Abanyarwanda b'amayibobo? Kandi none ikibabaje, uwo mwana ufite se na nyina batandukanye, ntabashobora no kujya gusaba ubufasha ku murenge, n'abafite uburenganzira bwo guhabwa ubufasha ku murenge ntabwo babona. Iyo hatabonetse ka ONG ngo abe ariko gafasha abo bana b'imfubyi, ubwo ni kwisha amanene. Simba afite abana b'imfubyi hano se, nta kintu nzi umurenge ujya umfasha, ntacyo nzi, wenda nta nicyo njya kugerageza kubazayo, kubera ko mvuga nti nzayangumya nihambire abana barere. Ise sinzi yari, ariko nanone ni ukuvuga ngo ari nk'ahandi hantu wavuga uti navuga bakanyumva, nakabanya nko ku mudugudu nkabwira nti bigenze ukuntu muri umunange yarapfuye murabizi ne nimudufasha. Ariko se ndajya kuba mudugudu se ntagira naho nshyikira, ntashyikiza. Ubwo nyine reka ne kujya mu byange, reka tugaruke ku by'abagore. Aba bagore nk'umuntu wabinyuzemo bino bintu, nk'umuntu wabinyuzemo nkazengurutswa imyaka hafi 7, byaranze. Kandi noneho ngenda naburanaga n'umuntu usanzwe uraho de mob isanzwe, ntabwo yari umuntu ukaze. Ngaho noneho ibaze kujya kuburana n'umuntu ukaze, noneho ubyibaze, wibaze noneho kujya kuburana n'umuntu noneho abantu ufite imbunda yo kwita ko, cyangwa se ufite na titre muri ministeri runaka. Nurangiza uze uri umunyamategeko, uhita uvuga uti baba bagiye kubangamira ituze ry'abageni. Ubugeni ni ikintu gikomeye, hanyuma umwana we ni ikintu cyoroshye, none ikintu kibabaje, ibi ngibi mu Rwanda muzabihasanga cyane. Iteka ikibazo kiravuka, aho kugira ngo barebe umuzi w'ikibazo bagahita bajya mu bushorishori, mu mashara aho cyakuriye, aho cyasagambiye. Ntabwo ikibazo gikomeye ari ubu bukwe bugiye kwicwa, cyangwa se nk'ubusibye ko butanapfa, sibyo? Aba bagore bakwiye kujya bahaguruka bakajya kugaragaza ikibazo ukuntu kimeze, ubundi ahasigaye nibura mwese mwahaguruka mukavuga mukanagitekerezaho. Ikibazo gikomeye cyane ndaje nkizeho, ni icy'umugabo utinyuka gukuramo inkoresho ye akayirambika ahantu azi neza ko nta sezerano cyangwa se nta n'urukundo, akanasohora akarangirizamo nta gakingirizo. Yaba umugabo cyangwa yaba umusore yaba iki, nabibabwiye kuva kera,
iyaba byashobokaga ngo isoko yaho intanga zituruka ibanze ifungwa, n'izo ntambara zose twirirwamo ngo bakuyemo inda, ngo gukuramo inda ngo byemejwe ngo ribaye itegeko, ubundi bajya gutekereza gukuramo inda babanje bakareba ziterwa gute, kuki ziterwa. Aho ngaho niho hambere hakwanza. Umugabo yazazamye da, wenda yari yasinze cyangwa se hari ukuntu abagabo buriya bavoma hafi agahita yumva afite ubushake burenze agashyirira amaho. We mugore ubwo ndavuga ku baba batabanye, we mugore bitangira bite kugira ngo utambikize ubyemere. Muri iyi myaka tugezemo twabanje mu bujiji, ukajya uvuga ngo ni umwana uri mu nda, mu kanya wakabashyize mu nda, ukajya uvuga ngo yewe ngo buriya rero ngo gutwara inda ngo ubanza ngo umuntu ngatwara inda ngo ari uko hashyushye. Twebwe bajya banatubeshya ngo zitwarwa nijoro gusa nyabo, ngo inda ngo ifata nijoro gusa ngo ku manywa ntigifata, ngo inda ngo ku manywa ngo ntabwo igifata. Niko njye nari mbizi. Mwana yanjye, urumva izo stereotype zose ko zavuyeho, ko musigaye mubizi, mukamuzi uko bitangira nuko birangira, mukamuzi uko mwanywa za mikrojino, mukamuzi uko mwanywa za pilule dirand morning after pills, mukaba musigaye muzi uko mwabara nuko kwezi, muracyatwara inda, ugatwara inda y'umuntu mutari kubana, ugatwara inda gute. None ugasanga hari n'umuntu bibaho afite imyaka irenze 30. Emera ko umwana wamushakaga, sibyo? Hanyuma wenda uburanira ubwo burenganzira bw'umwana, ariko ubukwe bw'abandi ubureke, kuko natwe tugiye bajyaga bavuga ngo barasezeranyiriza abantu ku murenge. Ndabyibuka baravuze ngo itegeko ngo rya 2008 ry'umuryango, oya hari abanje rya 2005, ngo ritegekanya ko ngo umuntu ngo niba afite abagore benshi ngo yemerewe gushyingirwa n'uwashaka. Yego nyine nuko nguko bimeze, munabisobanukirwe. Nuryamana n'umuntu mudafitanye isezerano, mutarashyingiranywe, umva usinzira ukanuye, kuko uzi ko isaha n'isaha yagucika. Hari ahantu nyine usanga iyo umugore yifite avuga ati njyewe umwana wanjye nzamwirerera, ubwo akikokobeka. Ariko ndagira ngo mbasobanurire kuriya mwana hari ibintu byinshi ababujijwe, hari ibintu byinshi abavukijwe. Abavukijwe icyambere urukundo rwa se ni rurorere. Nshobora kuba mpembwa 600 nkavuga umwana wanjye nzihambira muhira iryo shuri rya 200, ariko iyo se amfasha nari kumurihira ni rya 500 cyangwa 400, nkavuga umwana wanjye agomba kwiga ishuri ryiza, abazabyarana na mukeba wanjye batazangutira umwana. Ariko noneho iyo yanze kugufasha bigenda bite? So mumenyera umugati, ukamumenyera n'igikoma, ukamumenyera n'isukari, ukamenya ibya harara, ukamenya isabuni imufurira, ukamenya ibyo ajyana ku ishuri, ukamenya minerivare, amakaye akaba ari wowe, aho arara, icumbi, ubukode. Warangiza udusagutse ukamujyana muri Ndagaswe, muri rya shuri bita Nuza, bita ngo ni Nyanyazi. Abana be barimo kwiga Green Hills, ngo wishe ubukwe. Ujye mureka kumbabaza, ntabwo nkunda umuntu mbabaza. Ntabwo nkunda umuntu umbabaza unshima mu gisebe. Ubu ngubu murashima mu gisebe cy'abagore. Ndabwira uwo mutegetsi, ndabwira uwo munyamategeko, ndabwira umuntu wese ureba ikibazo cy'umugore wabyaranye n'umugabo akagipfobya, akakirutisha ubukwe ngo bw'umugabo ngo ugiye kunezerwa, ngo bijya kubicira amafoto di. Arewe, ngo be kujya kubicira amafoto, ngo be kujya kubicira ubugeni, kubera ko uriya nyine ngo yagiye gushyingiranirwa mu gikoni. Yaba yarabanzaga akishyura iyo minerivare ko nta kindi bamusabaga. Uriya mugore ntabwo yigeze amusaba ngo abe ari we bashyingirwa. Yewe nawe undi wigeze kumusanga bavuze ngo bamukuye mu rutoki, ntabwo n'umwe wagiye itumbaye, ntabwo bigeze bavuga ko bashaka kubana na bari abagabo. Noneho urebye ukuntu uriya mugabo ari umugabo uriya wahariye mu majyaruguru, aho niba ari Afrimax yabaherekeje, niba ari Big Town, umugabo akajya akankamira umugore n'imbere ya gitifu. Umugore wo hasi arasuzuguritse mu byumba. Ibintu byo ko His Excellence ndakwisabiye rwose, niwe watubwiye uti umugore w'umunyarwandakazi don't touch, ariko abantu bawe ntabwo barimo kutubanira.
ntabwo barimo kutubanira, ntabwo barimo gukemura ibibazo by'abadamu nk'uko bikwiriye, ntabwo barimo gukemura ibibazo by'abana. ubu sura uruhongore ruzavamo inyana zimeze gute? kwira ishyo rijya gucika rihera mu ruhongore. niba tutareze abana bakaba bavuka bamara kubyarwa basaka bafite uburenganzira bwo kubajugunya bagakomeza bakihemberwa imishahara bakajya gushyingiranwa n'abo bashaka, bakajya gusangira za champagne abana bari babuze n'igikoma. ubu koko nyakubahwa wadufashe, mudufashe n'ukuri, mudufashe ababyeyi bafite abana bari kurera bonyine bategwe amatwi bumvwe ko birakabije. uyu mugabo aragenda akajya kwinezereza, akajya kuryoherwa n'ubuzima, abana baraye munsi y'ikiraro. ubwo ngaho nimpavuga ndahita mbwira na zino nzego. Minisiteri y'Umuryango irahari, GMO irahari, Gender Monitoring Office. cyakora ahantu nabonye bakwakira kabisa ukanataha uvuga uti baranyakiriye ku buryo ushatse n'icumbi bariho. Isange One Stop Center, big up. muri abagabo kabisa. hariya aho baje baranambwiraga bati niba wumva nta mutekano ufite mu rugo ngwino ubugumye hano. ahangana ya agenda ngende nyine nashaka amashanya yakuremo, ubwo yashatse kunkuramo ijisho. n'aya mafoto niyo sinzi yo naje, ariko kuko narababariye ndajugunye ibintu byinshi. Inteko Ishinga Amategeko igizwe na 64%. iki kintu mugisubiremo. iryo tegeko ry'umuryango ndabizi neza ko amategeko hari ukuntu akorwa, afite komisiyo yashinzwe, hanyuma mwebwe mukayemeza, ariko mufite n'uburenganzira bwo gutanga umushinga w'itegeko. mushyireho umushinga w'itegeko rikura amafaranga kuri konti z'abagabo bataye abana, kuri konti z'abagabo bataye abana bareke kwandagara. ejo munsi w'ejo nibwo twe turimo kuganira n'umuvandimwe witwa Kayaga, Ras Kayaga, ndagushuhuje. arimo kutubwira yongeyo mu bihugu byateye imbere ukuntu umugore nyine ngo yikorayo mugiranye akabazo akaguta hanze akajugunya utwenda mwatwaye mu idirishya. sibyo nshyigikiye njyewe, murabizi ahantu mba mpagaze. njye mba mpagaze ku kintu kivuga ngo buri muntu uburenganzira bwe bwubahirizwe. nanone sinifuza ko mu Rwanda tugera kuri ya agenda ituma umugabo arutwa n'imbwa yo mu rugo, ituma umugabo arutwa n'injangwe mu rugo. iyo ukuri kw'Imana umugabo ngo baramutumura niyo yaba ari inzu yubatse, inzu igasigaramo umugore n'umwana, ipusi n'injangwe na za gasuku. aho ngaho ntituhareke pe, ntabwo ari iwacu rwose. aho ngaho si i Rwanda, aho si ibuzuba. ibuzuba naho umugore yubaha umugabo, n'umugabo nawe agakundwa akaza umugore, bakubaka umuryango bakawugira neza. ariko igihe kirageze biranze. wa mugabo we ufite akazi, ukaba usigaye mu mutungo mwashakanye n'umugore imyaka 10, 15, 20, agafata abana akajya kubangarana. wowe ukaryama, ukabyuka, ukoga, ukarya, ugasuruka, nyaruka, byari byo byose ukora simbizi mu rugo, ukagarama ukagereka akaguru kandi ukavuga uti ndi umugabo rwose ndumva nkazi. buriya uzi ikintu urimo kubaka muri bari abana bawe, hari igihe kizagera. yigeze kuba kera muri za sinibuka neza icyo gihe cyari ariko ni inkuru yasohotse mu kinyamakuru cy'umudepite ngo wubakiye inzu umugabo wa nyina, hanyuma ise biologique ararekarama. hari mu gihugu cy'Uganda niba nibuka neza. yaramubwiye atumva rero, data nzi nuriya wandeze, data nzi nuriya najyaga mbona hobera mama buri munsi mu gitondo, buri munsi nimugoroba atashye. wowe ntabwo nkuzi, niba ari n'intanga watanze warakoze, ngo wabaye geniteur nyine genda mvide. Ras Kayaga rero aratubwira amakuru, nuko turavuga tuti uko biri kose bitandukanye n'ibya hano. umugore atahubwo ati abagore hano ko mbona ari bo barira, atahubwo ari abagabo barize nibo barira cyane. nyina nuko bimeze agahugu umuco kandi wako, ariko twebwe nge uko mbyumva mu Rwanda nta mugabo wakagombye kuriza umugore muri buriya buryo. inzego zose mwakagombye gufatanyiriza hamwe amarira y'abagore mukayagabanya mu buryo bwose bushoboka, kuko amarira y'abagore aragenda akitransmeta kuri babana batwise mu buryo navuga
bw'umwuka nyine babahereza. Urumva abafasha wa mwana bamuhetse aba yamujyanye. Uyu mwana iyi shusho ntabwo izamuva mu mutwe ya se washyingiranywe n'undi mugore nyina arimo kurira aho ngaho. Kuki mutabanza ngo mukemure ikibazo? Ni abagabo ndimo kwibwira ko n'ubundi nibo nahereyeho. Nagaragaje yuko n'ubundi ikibazo kivuka cyane kubera abagabo batabasha gukontorora intanga zabo. Ababeshya se. N'abagore nabo batabasha kubanza gushishoza bakajya muri viva mu buryohe. Ahangaha sinirengagije ko hari n'abafatwa ku ngufu. Yes, bafatwa ku ngufu ugasanga nyine byabaye. Usibye ko wenda bitakiri cyane byo guterurwa no kugira gute, ariko byajyaga bibaha akaguterura akakujyana, cyangwa se akagukingirana mu nzu, cyangwa se agahamagara abandi bantu bakakujyana, cyangwa ukagenda ugiye kumusura agafunga akamadikaho urugi gutyo. Igihe se n'icyageraga akavuga ati nta nubwo muzi njye sinigeze shyingiranwa nawe, kandi sha yaraguteranyije n'iwanyu. Akaga twahuye nako abantu benshi bagiye bahura nako aguteranyije n'iwanyu. Iwanyu barimo baragufitiye inzika ngo ugiye wishingiye kandi barakureze ngo bakoreje isoni. Igihe kirageza akagukoza isoni sha. Hari undi wari waramukuye amenyo, unashaka ko azongera gusekera abantu ngo abagabo ari batuye ahantu hasigaye hubatse ishuri. Niba warahatuye ngo nawe urahita umumenya. Umugabo n'amazina yenda yibuka gutya nawe mugore yari yamukuye amenyo bi. Bageze mu rukiko, erega akarengane nta gihe katabaye. Bageze mu rukiko kubera ko bari ubwoko butandukanye, ahita avuga ngo ntimubazi se ukuntu ngo bashinyikira ngo bahora ngo biyandarika ngo umva aramuto. Hari ibintu wagendaga niyo waba wishe umuntu wavuga uti njye namuhoye iki kubitamo agacomekamo ku kantu k'ubwoko, kwisha amanene ugatambuka nk'ubu kinafunzwe. Icyo gihe cyabayeho ndabibabwira nk'umuntu wabihagazeho. Noneho ibyo byo ni ibintu niboneye kandi ntabwo nari umwana, ko umuntu iyo yiga mu wa karindwi burya abazi ibintu byinshi. Nta hantu twanyuraga tuvuye ku ishuri. Umugabo akura umugore amenyo yo hejuru ngo ntazongere gusekera abagabo. Ni umugore mwiza kubi. Mana uzakiza abantu akarengane ryari koko? Mana uzaturuhura ryari koko? Abagabo rero nabisabira, reka baribo nsoza nsaba ku leta yo rwose sinzi. Leta nayo nasabye n'umuyobozi mukuru w'iki gihugu adufashe. Don't touch ku bagore rwose, ibe don't touch guhera mu nzego zo hejuru ariko ugere no ku muturage wo hasi, kuko umuntu arajyana abana akajya kubangarana, umutungo mwashakanye umuntu akawusigaramo, wakopfora bakagucecekesha, wahagera bakaguhimbira ibyaha, bakakuzanira izamvaye na njyahe, bakaguhindura rubebe, bakakugira nk'ayifundigira ibivuzo, ukazisanga neza option yanyu misigaye niyo kuba washaka nka lisansi ukagenda yanzu ukayitwika. Yes, aho kugira ngo nakomeza yituremo mwarayiruhanye waratunze amabuye, ukavuga uti noneho hasigaye ngiye gushaka lisansi ngende nyishumike bigira inzira. Nako ngoko nibyo mushaka se. Ngiye kugenda nshaka akabido ka lisansi nyishumike habitongo. Nibyo byaruta. Ariko bari mob justice ubwo nyine nuko ngoko, ariko nuko ntakundi. Bivuze iki rero? Bivuze ko uriya nyine yavuze nk'umunyamategeko en plus w'umugabo, ariko abanyamategeko bareba ya mategeko nyine aza gukemura ikibazo cyamaze kuvuka. Ngiye nkaba nkomeza kwibaza nkamugwiza. Noneho nibaza mbere, usibye ko hari banze ibibazo kugira ngo bivuke n'amategeko akurikizwe bifite ukuntu bitanga akazi. Ngewe niko nabibonye, ni nako nabifashe. Ibibazo bigomba kuvuka kugira ngo akazi kaboneke, abantu babona akazi. Nicyo niko nyibibona. Sino ibibazo byakabaye bikemura. Wansobanura gute se ukuntu umuntu w'umugabo ashatse umugore mu gace runaka, abantu barabazi, bamara imyaka 7, 8, 9, 10 n'ingahe, aranyarutse agiye ahandi abyayeyo, hanyuma wa umugore babyaranye iriya wundi cyangwa se abengutse inkumi runaka, arangije aragarutse ati rero ati kubera yuko itegeko rinyemerera gushyingirirwa n'uwo nshaka, iyo ufite abagore benshi yemererwa gushyingirirwa n'uwo ushaka, fata utwawe uhambire ugende umvire mu rugo. Itegeko rya 2008 rikwemerera 55%, ariko si yo 55%, aho bitari akarengane ni hehe?
muri ba bana mwabyaranye 50 agiye kuyigabana n'undi mugore utarabivunikiye, utazi iyo byatangira, utazi uko byagenze, nawe utwaye iyo 50 ugiye kuruhana n'urubyaro, urumva ko ngaka atari akajogo, ni agasuzuguro karenze, kanuka kaboze, kadateze no kuzahumura n'umunsi umwe mu bintu waruhiye. Noneho reka tuvuge ko nta kintu mwashakanye, nta kintu na kimwe, nta n'icyo mwafatanyije, araje noneho ninjya kubabatera inda noneho bagifite munsi ya 18, byo ni ibindi bindi. Hanyuma igihe nikigera avuga ati reka da, njyewe buriya dufitanye umwana w'imyaka 10, hashize imyaka 10 amukuye mu ishuri, hashize imyaka 10 amutesheje ubuzima bwe, ariko igihe kirageza ati uburenganzira bwo gushyingiranwa n'uwo nshaka, bityo ntusakurize. Ubuyobozi nabwo buze buvuge buti bwose wirangamira ituze rya rubanda, uza kubangamira ubukwe bw'abandi, uza kubuza abantu kwica amafoto y'abantu. Hashize imyaka 10 akwangirije ubusugi, cyangwa se n'ubusugi nibura akwangirije ubuzima. Ibyo umuntu yavugamo byinshi, ariko leta ibishatse cyakemuka, nk'uko igikemura icy'abajura bigize ruharwa. Usanga umuntu yigize uruharwa muri karitsiye arazwi, ugasanga abantu baramuzi yuko ari manyanga, bajya bagikemura bakagufata bakakuganyana bakakubika, urumva. Ariko ikibazo cy'abagore bafitanye abana n'abagabo bagashaka gushyingirwa, cyo nta muti gifite, nta nubasha kugikemura. Bari abagore barimo kujya kwica ituze, barimo kujya kubuza umudendezo umugabo wabo, kandi ibyo ngibyo byafatwa nk'urugomo, byafatwa no kubangamira inzego z'ubuyobozi mu kazi kazo. Ayo ni amagambo y'umunyamategeko Bambe, kandi turamwubaha, ndatabona twashyize ton hejuru ngo ajye ngo turamupfobya. Ariko reka wenda nongere nsurinye ku muvumo wo gutabana ku bagabo. Umva, ubuze imfurati ibiheko, ubuze imfurati ibiheko, niko mu Kinyarwanda bavuga. Nawe nta mahoro uteze kuzagirira mu rundi rugo utari wikiranura na ziriya ntanga zawe, uba ugiye ukajugunya hariya, bakavuga bati umwana wawe ni mayibobo muri Nyabugogo, ukumva ntacyo bikubwiye. Nta mahoro, ntayo, nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'umunyabyaha. Nimushaka, niba rwose wumva icyambere kikunaniye, cyari kitarimo amazi wenda ahagije, sinzi ibiki, cyangwa se wenda banakiguhanaga umujinya, bakorega ngana ngo ndi buze gushaka kugaragaza ko ari abere. Abagore babi wewe, ari abagore babi, njye mvuga habishye n'aharyoshye, ntibazakubeshye. Umva, hari abagore we, hari abagore ku buryo umwana umwe amashwana na nyina. Ngerega ngenda mu miryango, umwana umwe amashwana na nyina w'umukobwa w'imyaka nka 19 20 gutyo, ngo yari yaraye mu gasozi. Noneho nyina aba aramusaranya ati wowe, kugira ngo ube urimo kujya kurara ku gasozi, uruwasiko sikwere yaranzengereje, kubera icyo ujya kurara ku gasozi. Umwana aramureba gutya, abakobwa bageze mu myaka, areba nyina navuga, we kuki ureba nyoko gutyo? Ngo ndamureba gutya, ngo yaraye mu gasozi kangahe? Ngo mubazi, ngo mama ngo mbivuge se ngo mbivuge se, ngo mbwira mbivuge se. Ndavuga ceceka ukanyagwa, ngo yararaga ku gasozi, basi vuga gahoro. Umva, ngo iriya nzu ubona iriya nzu ubona yari yerekanaga iriya mu gikari, iriya mu gikari nta nshuro nabara mama yagiye yiraramo. Inzu yo mu gikari nyine annexe kwa kundi ziba ziri, ntago nabara inshuro mama yaraye muri annexe atashye saa 9 saa 8 z'ijoro. Noneho akaba n'igihe bimushobeye akararayo, tukazamubona ejo mu gitondo. Nari umwana muto ariko nabibonaga. Turagira ngo mbikubwire se, mbikubwire ngo isongo yaranzengerezaga, ngo yarangeretse abandi bagore. Hanyuma wewe wongeye iki? Ubundi se yakugerekagaho abandi bagore
abana b'iki gihe bafite ubwenge ngo niba warabimuhanaga agasuzuguro ngo ni gute atari kujya kwishakira aho babimuhana umunezero n'umutima mwiza. Ahibaza umukobwa na nyina bari guterana amagambo, umugore w'imyaka 40 n'umukobwa w'imyaka 19 na 20 gutyo arimo amubwira, aramuvunjira aramuvunjira ndamwanirekeraho kanyego, rekeraho umubyeyi watarwara umutima. Bivuze iki rero? Bivuze ngo bagabo icyo uzapfa n'umugore cyose, banza urebe ukuntu wakwita ku rubyaro rwawe, ubanza ukemura ikibazo cy'urubyaro rwawe, naho n'ubundi roho z'aba bana murimo kwandarika zikajya kwiyahuza ibiyobyabwenge, zikajya kwiyahuza ubusambanyi, kuko bene uwo mwana mwamaze kwandarika amara kugira 14 bakamutangira bakamubagagura, abagabo bakajya mubaga bakamujya amapiyesi. Ubungubu reka mbabwire, bajya bavuga ikibazo cy'abamarine, abamarine b'abahungu bafite ikibazo koko gikomeye, ariko ikibazo gikomeye gifitwe n'abamarine b'abakobwa. Abana b'abamarine b'abakobwa kandi batapfushije base barahari. Se yarajya mubyara ku mukobwa wicuruza, arangije yumva ntiyarera uwo mwana, arajugunya aragenda. Wa mwana yisanga mu nzu abanamo na nyina, yicyuriye abagabo 2-3, umwana abona ntiyabishobora, arasohoka ajya kubana n'izindi mbobo ku muhanda, biramushobera akarara mu kigega, munsi y'ikigega, muri ruhurura. Ari umwana w'umukobwa yasohotsemo n'agakora yisize yakarabye, ukaba wavumbura ko abyutse muri ruhurura. Uyu mujyi urimo ibintu, uyu mujyi wa Kigali mubona uyu nguyu urimo ibintu. Umwana w'umukobwa usohotse muri ruhurura yambaye kora yisize ka makeup, ntabwo ushaka gupfa kurabukirwa. Bivuze iki rero? Roho z'aba bana mwabagabo namwe muzazibazwa n'abagore nabo nuko mugerageze kubyara abana, mutazajya kurwana na base, bagiye kwishingiranirwa nabo bakunda. Mureke kujya kubangamira umudendezo n'ituze ry'abageni, mureke kujya kwica amafoto y'abandi. Ariko nyine ubwo nsoreza kuri leta idufashe, shyirwa nibiba ngombwa uwo mugore wabyaye uwo mwana nawe acibwa amande runaka, ariko ikintu kigomba kurera uriya mwana gikurwe ku mutungo wa se, kandi niba ari umunyamushahara ye kuwuhembwa wose ngo ajye kuwukoresha wa mwana yandagaye. Turabashimiye cyane mwese mukurikira Icon TV. Reka tuzongere. Amahoro, peace, Om Shanti, Hotep mwese.